Bahaye ikaze mwese bene data abo turi kumwe hano kuri Icyago TV, abakunzi bacu bakunda ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Umuntu wese niyo waba ari ubwa mbere uje hano kuri Icyago TV, nawe ndakwakiriye ngo uhaye ikaze kandi mwese ndabishimiye. Umunsi wa none, umunsi wo kuwa gatandatu, itariki ya 6 z'ukwa kane 2024, ni umunsi w'igiciro gikomeye cyane. Ni umunsi Imana yaremye kugira ngo we nanjye tuwishimiremo, tuwinezererwemo kandi twumvemo iri jambo rigiye kudufasha twese, rigiye kudukomeza ndetse no kudutera imbaraga zo kugira ngo tumenye iyo Mana ndimo babwira niba utarayimenya. Uyu munsi wa none tugiye kuganira ku kiganiro cyiza cyane cyerekeranye n'ukuntu umwami wacu Yesu Kristo yagize impuhwe akiza umuntu wari urwaye. Uwo mugabo yari arwaye pararize, aribyo bita stroke. Yarababaye cyane, nuko bene wabo baramuheka bamushyira Yesu. Yesu aho yari ari muri tawuni ye, aho yavukaga. Muri icyo gihe ijambo ry'Imana rigiye kubidusobanurira neza, turebe ukuntu yagiriye impuhwe uwo mugabo akamukiza, kandi yangize akamubabarira n'ibyaha bye. Ariko kumubabarira ibyaha bye byatumye abanditsi bari aho ngaho batishimira Yesu, kuko ntibari bamuzi. Reka turebe uko byagenze. Ntucikwe mwene data, tugiye gusenga akanya gato maze urebe iyi nkuru, turebe uko byagenze. Iyi nkuru twabwiwe n'umwanditsi cyangwa se uwayanditse ariwe Matayo. Matayo yari ahari. Matayo yari umwe mu ntumwa za Yesu. Ntucikwe, ni inkuru igiye kugufasha kandi inkuru y'ukuri. Reka dusenge gatoya dusaba umwuka wera, kuko hano twizera ko umwuka wera ari we udufasha tuyobora. Iyi Icyago TV ni TV y'abakristo. Twizera gusenga, reka dufatanye gusenga, kuko ntacyo twashobora tudasenze, tudafashijwe n'umwuka w'Imana. Mana, turagushimye cyane ko waduhaye impano yawe y'umwuka wera. Turagushimye ko umwuka wera umufasha wacu kandi atwigisha ndetse adufasha no kumva ijambo ryawe. Turamutumiye ngo azabane natwe muri iki kiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Byose mbisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amena. Abo turi kumwe mwese nagira ngo nabasuhuze kandi nkomeza rwose kwizera neza, komeze neza. Reka rero twinjire mu kiganiro bamenyesha ko kandi muri kukigezwaho nanjye Josee Irumva. Turebe amagambo yanditswe na Matayo, mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice 9, duhere ku murongo wa mbere. Turebe ukuntu Yesu Kristo yabigenjeje. Turavuga muri makeya. Yesu Kristo yakunda kugenda mu bwato. Ubwo yagiye mu bwato aragenda agera mu mudugudu w'iwabo. Ahageze abantu bari bazi ko akora ibitangaza, bahita bamuzanira ikirema kiryamye mu ngobyi. Ingobyi mu kinyarwanda barayihekamo abarwayi. N'ikigereranyo, uwo muntu yararwaye cyane arembye. Mu rurimi rw'icyongereza bagaragazaho ko yari afite pararize. Pararize ni ikintu kibi cyane. Abantu barwaza pararize murabizi. Abarwayi banyu barwaye pararize cyangwa bayifite ni umunsi murabizi. Ngewe nigeze gukora kwa muganga, nkora aho abantu bararwaye pararize. Ni indwara mbi, irababaza rwose, ndayizi neza. Umuntu ashobora kuvuga, umuntu ashobora kubyuka, umuntu ashobora kweguka kandi abaribwa pe. Ni indwara mbi cyane. Abo bantu rero babonye Yesu, baragenda baramwegera, bajyana umurwayi bizeye neza badashidikanya. Barakubwira byanze bikunze uyu murwayi wacu arakira, Yesu aramukiza. Bari bafite kwizera kwinshi cyane, kuko bari baramenye ibyo Yesu akora. Bari baramubonye, bari barabyumvise, ubundi baranabibonye, barabonye ibitangaza bye. Bazi neza ko ari umwana w'Imana, ari Imana ubwe, ari umukiza waje gukiza abantu ibyaha kandi akabakiza n'uburwayi. Yesu aza kubona kwizera kwabo. Yabonye kwizera kwabo bamuzanye.
ahita avuga ati mwana wanjye humura ibyaha byawe urabibabariwe. Yesu Kristo we yitaga ku byaha, yitaga ku mutima, nta nubwo yahise avuga turakize. Yabonye kwizera ko wamuzanye gusa ati uriya mugabo yakize byanze bikunze. Yamubwiye ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe. Yamugiriye impuhwe, yamubwiye ati ndakubabare n'ibyaha byawe, kuko nicyo kintu cyazanye Yesu, nicyo kintu navuga ngo very important, gikuru cyane cyatumye Yesu ava mu ijuru aza hano ku isi kugira ngo adukize ibyaha, kugira ngo amuhe ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho buruta ubuzima bw'umubiri, buruta kuba yakira na pararize. Ubugingo nibwo bwa mbere, nicyo kintu yitagaho. Niyo mpamvu yahise amubwira ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe. Amena. Wowe urimo kumva hano iri jambo, ndakubwiye ni nusanga Yesu uraremerewe, wenda uremerewe n'ibyaha, uremerewe n'ikintu cyakubase. Hari ubusambanyi bwakubaza udashobora gukira wowe ubwawe, buterwa n'abadayimoni, ukavuga uti ibintu nzabivamo nte, ufite ubwoba ko ushobora kwandura n'indwara. Ariko ndakubwira nti egera Yesu arahita kubabarira. Hari ubujura bwakunaniye, hari kunywa itabi n'ibindi byose byagutera uburwayi byakunaniye, nta cyaha Yesu Kristo adashobora. Nicyo cyamuzanye, yaje kuduhambura, to set us free, kutubohora ku badayimoni bose baduteza ibibi, baduteza uburwayi, baduteza ubujura n'ibindi byaha. Burya ibyaha biterwa n'abadayimoni nabyo. Ariko uyu munsi Yesu nkuzaniye inkuru nziza nshuti yanjye, nkuzaniye inkuru nziza ko numwemerera ukagenda, kuko abantu urabona baramusanze, bamusanga bizeye, umuntu wabo arakira. Nawe numusanga wizeye urakira ubwawe. Nujyana umuntu wawe ukajya ku mavu ukamusengera ukamwizera arakira. Yesu Kristo uko yarari kiriya gihe, iri jambo dusoma muri Matayo, ubutumwa bwiza bwa Matayo 9, uko bari abantu yavuga ati kwizera kwanyu kwatumye umuntu akira. Nawe rero niko Yesu akibikora umunsi wa none. Ni wizera urakira, ni wizera uwawe arakira, ibyaha byawe birababarirwa kandi uburwayi burakurwaho. Uko Yesu yarari kiriya gihe, uko yakizaga kiriya gihe, ni umunsi niko agikiza kandi niko azahora akiza iteka. Niko ari, niko ateye, ntabwo ahinduka. Imana ishimwe cyane. Kubera ko Yesu Kristo yavuze ati ibyaha byawe urabibabariye, abibwira uriya murwayi, abanditsi bari bahari. Abanditsi ni ukuvuga ngo abantu b'amategeko bari bahari. Hari abanditsi b'amategeko, abo bantu babaga barize, babaga bafite ubwenge, babaga ari abaprofesiyoneri mu bintu by'amategeko. Muri icyo gihe, mu gihe cy'abaroma, baravuze ati uyu muntu arigereranije, kuko ntabwo bari bazi ko Yesu ari Mesaya, ntabwo bari bazi ko Yesu ari umukiza. Bagize ngo ni umuntu nk'abandi, bagize ngo ni umuntu usanzwe. Baravuga ati uyu muntu arigereranije. Kuvuga agatinyuka akavuga ngo ibyaha byawe urabibabariwe, arababarira ibyaha arinde, ko Imana yonyine ari ibabarira ibyaha. Niyo mpamvu navuga icyo bakoze, bamwopojeje, bamurwanije, ibyo vuga byose bakabirwanya. Bari bafite umwuka wo kopoza Yesu. N'uyu munsi hariho abantu batamwemera, n'uyu munsi hariho abantu batamwizera. Hari ubwira akavuga ati ibyo si byo. Abo bantu b'abategetsi cyangwa se b'Abayahudi n'uyu munsi baracyategereje Mesaya. Ibyo ni ibintu dusoma kandi biriho basura Israel, barabizi, abo bantu barahari. N'uyu munsi barahari, baracyategereje Mesaya, kandi Mesaya yaraje. Yesu Kristo yaraje, umukiza yaraje. Amena. Umukiza yaraje kudukiza. Abantu njye navuga nti ni ukubababarira, nabo ntabwo ari bo. Yahuye na opozisiyo, yahuye n'ibimugerageza, ariko ntabwo yakomeje misiyo ye. Misiyo yari yamuzanye, yazanye Yesu ni ugukiza, ni ugukura abantu mu byaha, ni ugukura isi yose mu byaha, akayiha ibyiringiro, akayiha amahoro, akadufasha twese tugakira ibyaha, tugakira uburwayi, tugahabwa amahoro, tukagira umutekano. Niyo misiyo ye. Ariko banditsi bo bavugaga ati iyaba yari umukiza, iyaba yari Yesu dutegereje, aba yaraje gukuraho ubwami bw'Abaroma, agashyiraho ubundi bw'intebe ya Dawidi.
bari bafite ibyabo nyine bategereje n'uwacyategereje. Ariko reka tugaruke ku murimo wa Yesu, icyamuzanye yakijije uyu murwayi. Amaze kumukiza aramubwira ati fata akarago kawe witahire ugende urakize. Amena. Yesu Kristo aracyakiza n'uyu munsi wa none. Abantu benshi bari aho ngaho, hari abantu benshi bari bahari, kuko wasaga ko Yesu ahageze abantu barazaga ari benshi. Abenshi bazaga kubera inyigisho ze nziza, abandi bakaza kubera ibitangaza yakoraga byo gukiza abarwayi, bazanye n'abarwayi babo. Reka turebe icyo abantu benshi bavuze. Aba bantu bari bahari benshi baratangaye, babonye ibibaye, babonye uriya muntu urwaye pararize afashe akarago ke arataha arakira, baratangara, bahimbaza Imana. Bahimbaje Imana, baravuga ati Imana itanga impano, itanga otorite, itanga ubushobozi bwo gukiza abarwayi. Bashobora kuba nabo batari bazi Yesu kuko bavugaga bamwitaga nk'umuntu. Gusa ikiza bashimye Imana. Bari bazi Imana ariko bataramenya Yesu. Baratangaye cyane. Rubanda rwari ruhari benshi, imbaga nyamwinshi baratangaye. Baravuga ati abantu babibonye baratangara, bahimbaza Imana. Habaye abantu bavuga ati bahimbaza Imana yahaye abantu ubutware bungana butyo. Urumva aka kantu bavuze, bahimbaje Imana bati turahimbaza Imana yahaye ubutware bungana butya bwo gukiza abantu. Umuntu urwaye pararize, tekereza nawe, uzi ko abenshi barwaye pararize hari n'igihe badakira, akamara n'imyaka 10 aryamye aho kwa muganga barananiwe. Ngenda bizi, nakoze kwa muganga, nkora muri ward yarimo pararize. Abantu barwaye pararize gusa ni indwara mbi cyane iragatsindwa. Ariko ndakubwira nti nawe idakira, umwana w'umuntu adashobora kuyikiza, nta muganga uyikiza. Yesu Kristo we yavuze ijambo rimwe. Yavuze ijambo rimwe kuko bari bamuzanye, bari bizeye. Aravuga ati haguruka, ikorere uburiri bwawe itahire. Niyo mpamvu abantu batangaye, kuko bari batarabibona. Cyabaye igitangaza gikomeye cyane. Ibi rero Yesu aracyabikora uyu munsi wa none. Nicyo nashaka kuvuga nti wowe ufite amahirwe wahisemo gukurikira Pure Gold TV hano, wumvise ubutumwa, wumvise iri jambo rigukomeza, rikwankuraja yuko Yesu Kristo ari muganga uruta abaganga bose, uruta abadogiteri babyigiye hano ku isi. Niwe wo hejuru, niwe dogiteri twabonye utananirwa indwara n'imwe. Yirukana abadayimoni, akiza indwara zose, akiza ibyaha, icyo nicyo cya mbere, akaduha n'ubugingo buhoraho, akaduha amahoro. Tugiye gufata ibihe byo gusenga, dusengera abantu batarakizwa, dusengera abarwayi. Hano kuri Pure Gold TV dusengera abarwayi bagakira. Nanjye ndimo mpora mbihamya, nanjye narakize. Bene da, murabizi, bamwe barabizi, b'inshuti zanjye za hafi. Nahoraga mfite inkorora ku buryo hano umuntu ujya umbwira ati wanyweye iki cyatumye ukira iyo nkorora? Ntacyo. Narasenze ndanasengerwa, ariko Yesu Kristo ndashaka kubabwira ko ari umuganga mwiza cyane. Ibyo yakoreye uriya mugabo warwaye pararize yabigukorera nawe, nanjye yabinkoreye, kandi nubaye cyadukiza. Amena. Reka rero dusenge ntabatindiye. Niba urwaye, kora aho urwaye, hafate wizere. Mbese nk'aba bantu bazanye umuntu warwaye pararize agahita akira, hafate aho urwaye wizere uti Yesu arankiza. Amena. Hafate, izerere se n'urwaje, bikore maze urebe, uzaduhe n'ubuhamya. Reka dusenge bene da, dusengere n'abandi batarakizwa, n'abaguye nta Yesu adashoboye. Twebwe gusa icyo dusabwa ni ukwizera. Nabona umutima wawe ko wizeye, birahita bikoreka. Hari ikindi se? Bari abantu gusa bagiye bizeye ati umwami Yesu aramukiza, ahita abona imitima yabo. Kuko Yesu Kristo amenya ibyo twibwira byose. Yamenye ibyo bari abigisha b'amategeko bamuvuze, bamunengaga, arabimenya, arabisoma. Ntabwo barabyibwiye mu mitima. Baturiya muntu arigereranije, ahita batakada, ahabwira ati ahita ababwira ati ibyo muvuze byose ndabyumva, nabimenye. Ababwira ibyo yatekereje byose kuri we. Yarahise abibabwira, arababwira rwose. Ni ukuvuga ngo Yesu Kristo azi byose,
reka twe gutinda bene da ne kubatindira mufite amashyushyu namwe yo gusengerwa yo gusenga yo kwihamagarira umwami Yesu kuko nanjye nyafite dusengera iyi si idafite amahoro. Yesu yaje gutanga amahoro muri iyi si. Hari imirwano hirya no hino, hari intambara hirya no hino muri iyi si, imirwano idatuza imaze igihe kinini, ariko Yesu niwe gisubizo. Yesu niwe ugiye gukuraho izi ntambara. We nanjye nitwizera byose birarangira. Ni umwami w'amahoro, ni umwami w'isi yose n'ijuru, afite ubutware bwose. Reka dusenge rero ngo nturakoreka. Mana data turagushimye muri uyu munsi wa none, uyu munsi wo kuwa gatandatu, itariki ya 6 z'ukwa 4. Turagushimye ko uyu munsi hari icyo ugiye gukora. Turagushimye ko ukijije benshi. Hari benshi bakudukurikirana kuri Pyogoroze TV, barakize, bakize uburwayi, bakize imitima, ubabariye ibyaha mu izina rya Yesu. Barahambutse, abadayimoni bavuyeho, iminyururu ikuweho ku maguru, aho waboshye hose no ku maboko, imitima urayibohoye. Ndagushimye mwami, urabikoze mu izina rya Yesu. Ndagushimye ko hari abantu bakiraga kiza uyu munsi wa none wakurikiye iki kiganiro, kuko Yesu Kristo niwe ukiza imitima n'ubabarira ibyaha, urababariye bicishe bugufi. Ndagushimye mwami. Dusengeye mwami umuntu wese wavuye mu nzira kugira ngo yigarukemo, ni wowe kumusanga, ni wowe kugira icyo ukora, ni wowe kumutsinda, no kumugarura. We ntabishoboye, ariko uri Imana. Turamwizereye, turamugaruye mu izina rya Yesu. Dusengeye urwaye uwo ari we wese hano, ndetse n'umuntu urwaje uwe. Hari abarwaye pararizi uyu munsi wa none badakira, bari mu bitaro, bari mu ngo. Turabasabiye nabo ngo bakoreho, bavuga rimwe gusa, kubera kwizera kwabo barakira. Turagushimye ko byose ubikoze. Ibi byose mbisabye mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Nshuti yanjye, bene data, twari kumwe hano kuri iki kiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Ngusabiye umugisha, ngushimira subscribe wakoze, ngushimira share ukora, kandi ikindi ngushimira, ndagushimira amasengesho yawe. Amasengesho yawe nsengera ngeraho nkabyumva. Imana iguhe umugisha. Kwifurije weekend nziza, tuzakomeza ubutaha.